nta mama mfite ndirira, nta data mfite ndirira, ariko mfite umutwe. Nkora indirimbo nyinshi zishoboka, nkora amakonseri, nagiye mu makonseri, ndi mu bantu ba mbere batangiye gukora amakonseri hano mu Rwanda, ndi mu bantu ba mbere batangiye music industry mu Rwanda, donc muri generation za mbere, igihe abo bumva ubu ngubu akakanya bose batari bahari, ba Knowless batari bahari. Ibaze njyewe natangiye music mbere ya Rafiki Coga Style, nimbuzi Rafiki mbere ya Rafiki. Yego, twongeye kugaruka mu kiganiro cyacyo. Mwumvise ko ikiganiro ari uburyohe, dukomeza gushyiramo uburyohe kugira namwe mudukurikira mwumve ko ari uburyohe by'ukuri. Turashaka ko dufashanya na mwebwe, ntabwo twakora nk'abanyamakuru gusa twivugana tugahora hahandi tuzenguruka nka rompo. Turakeneye ko by'ukuri tuva kuri rompo tukambuka tukagira kure. Ni benshi bafite ibyo bagezeho. Muribuka mu minsi yashira Perezida wa Repubulika yama yavuze buri gihe ati nimuvana amaboko mu mifuka, mukore. None se by'ukuri tutabeshanye murimo gukora? Turi mu gihe kigoye cya COVID-19, niki mugezemo, niki murimo gukora? Ese urabona ko bigishoboka by'ukuri ko kwiteza imbere ukabona no guteza imbere mwene so cyangwa undi wari wese? Yego, turaje dufite n'umutumirwa witeka tugiye kubagezaho. Reka dutangire tumuhe ikaze atwibwire, hama ibindi turaza kubyumva. Umwanya nuwe. Murakoze. Njyewe nitwa Baributsaho Rodrigue, nkaba ndi umusore w'imyaka mikeya w'umujene, nkaba ndi umunyarwanda, ndi ingaragu, nkaba nkorera cyangwa ndi directeur administratif wa company yitwa IT Simplified ikorera hano i Kigali mu Rwanda. Yego, Rodrigue, tugusanze hano ku kazi iwawe, aho usanzwe ukora imirimo yawe ya buri munsi. Turashaka rero utuganirize, wibwe nkuko uje kwibwira abatubikuri ingaragu, imyaka ufite ni mike kandi ni myinshi, urumva question mark ntabwo twabigarukamo cyane, ariko turi mu kiganiro kiryoshye cyane. Tuje kwigisha, tuje guhugura abandi. Hari ibyo byinshi twagezemo, jewe nka Donatien Birori nk'umunyamakuru, nawe nka Rodrigue hari ibyo wagezemo. Turashaka rero ko tubibabwire niki by'ukuri. Twebwe abaturage turimo kubireba, turashaka kuvana amaboko mu mifuka nkuko umubyeyi w'u Rwanda yama yabivuze, tugakora. Waduha igitekerezo, ni gute wowe wabigezeho ute? Ni gute watekereje gute? Hari umuntu waje kugusapotinga? Hari umuntu? Yego, tuganize magambo make. Donatien, ikintu navuga icyo nabivugaho nuko urabona igihugu cyacu gifite amateka maremare cyane, twagiye duca mu bintu byinshi, bituma bamwe muri twe bavukira mu bihugu by'amahanga, abandi bari baravukiye mu gihugu cyacu bagahungira mu bihugu by'amahanga. Hanyuma rero abantu bakagenda bagira imico myinshi itandukanye, bakaza kwisanga n'ubundi bari mu rugo, ariko bagera mu rugo ugasanga imico iratandukanye, background ziratandukanye, histoire z'imiryango, histoire z'ubuzima waciyemo ugasanga biratandukanye. Kandi buriya background yawe iguha icyerekezo cyangwa igufasha mu kwiyubaka, niko njye mbitekereza. Kuko nimba ndi umwana mbyuka, n'urugero, mbyuka mu gitondo bampa ikijumba n'amata, undi akabyuka bamuha sepa umureti, imigati, icyayi kirimo amata, amableba, ibiki n'ibiki. Abo bantu of course icyambere imibiri abo ntizamera kimwe, ntizagira uburyo, ntabwo bazakomera kimwe, ntibazatekereza kimwe, kubera yuko undi azi yuko kurya iwabo ni ikibazo, nanarya ararya ikijumba n'amata, kandi bifite n'intungamubiri cyane nkeka kurusha n'abandi barya neza kurushaho. Ariko rero ubwo urumva background z'umuntu nizo background y'umuntu igenda imufasha no kwitegura no mu buzima busanzwe, kuvuga ati nzakora iki kugira ngo ngere kuri iki, ndashaka kuva kuri 0 nkagera kuri 1, ndashaka kuva kuri 1 nkagera kuri 2. Hari na wa wundi uvuga ati njyewe handi birahagije, icyo nsigaje no gukura gusa, nkashaka umugore bakaza bakantera inkunga, nta mafaranga nzabura yo kurya, inzu yo kubamo ntayo nzigera nubaka, papa zayima. Donc ugasanga bavutse barateganyirijwe. So njyewe nivuzeho cyane, njyewe ntago ari gutyo nakuze, ntago nigeze nteganyirizwa. Nakuze mu muryango, navukanye n'abana benshi, ariko
nkunda kuvuga ko navukanye n'umwana umwe kuko niwe twakuranye niwe tuziranye. Tuvuka mu muryango nyine w'abana batatu, umwe aza kwitaba Imana, dusigara turi babiri, hanyuma dukurira kwa grand-père na grand-mère. Urumva nk'umuntu urerwa n'abasaza, nakuze mfite ya knowledge cyangwa mfite uburyo natojwemo bw'ikinyabupfura cyinshi, ndetse no gushaka gutunganya ibintu, kuko umukecuru wanjye ntabwo yakundaga umwanda, ntabwo yakundaga umuntu uri lazy cyangwa udakora. Navaga ku ishuri akaba arambwira ati genda uhanagura ameza, genda ugere gute. Donc utuntu twose ugasanga ndi up to date, ndimo gushakisha uburyo nazajya nkora ibintu kugira ngo bishimishe grand-mère. Nza gusanga siwe nashimishaga, ahubwo nari ndimo kwiteganyiriza, nari ndimo kwitegurira ejo hazaza. So ikintu nakubwira nuko nyine nakuze muri situation zikomeye, ubuzima bukomeza bugenda bwiyongera, nabwo bugenda bukomera, ariko nza kwibaza nti ntawe mfite ndirira, utagira nyirasenge arisenga. Cyo ni Ikinyarwanda. Nta mama mfite ndirira, nta data mfite ndirira, ariko mfite umutwe. Ese uyu mutwe wanjye nshobora kuwubyaza uwuhe musaruro? Kwiga ntago twese ariko twize neza. Harimo ababashije kwiga bakanarangiza, ariko bakiga muri conditions zikomeye. Navuga ko nanjye ariko byagiye bingendekera kenshi. So agize Imana mbona ubwo bumenyi burabonetse bwo ku ishuri, ndavuga ese kubera icyo umuntu atawushyiramo n'ubundi noneho ubw'ubuzima busanzwe, experience de vie, ukayivanga na education ufite yo ku ishuri. Apana education, buri education iratandukanye. Education yo ku ishuri kuyivanga na experience de vie, ese bibyara iki? Ikintu bibyara ubwenge, bibyara égal survivre. Iyo bavuze rero gusurvivre cyangwa gusurvivinga nk'umuntu, ni ukubaho. Kubaho, ushobora kubaho utabayeho neza, ukabaho utabayeho nabi, ariko ukabaho. Sibyo? Ni ukuvuga ngo rero njyewe ikintu cyagiye kintera imbaraga mu buzima nuko nagiye mbona abashuti banjye ahantu bafolingira, ahantu bizamurira bakumva ko bagezeyo, nkabona ejo bundi barongeye basubiye ku butaka. Ndavuga ati rero njyewe ikintu ngiye gukora, ngiye gushyira discipline imbere, nkunda umurimo, nkunda Imana, nubaha abanduta nabo nduta, ndetse ngire n'intumbero cyangwa ngire icyo nteganya cy'ejo hazaza. So nta kindi kintu nakoze kidasanzwe, ahubwo natangiye gukoresha imbaraga zanjye muri njyewe njyenyine. Ntangira ndibuka akazi ka mbere njyewe nakoze muri akazi kanjye ka mbere nahembewe, nakoraga muri restaurant. Nari umuseriveri muri restaurant, ndabyibuka. Nakoraga muri restaurant y'abaturke yitwaga Top Cafe. Imyaka ni myinshi, ntago napfa kwibuka neza, ngereranije haba nko muri 2006 gutyo cyangwa 7, ibintu nk'ibyo ngibyo, nimba nibuka neza. So urumva natangiye nkora kuri ndi umuserveur muri restaurant. Biza kuvaho nza kujya kubona kandi kazi, nza kuba umu barman ahantu gutya mu kabari. Urumva ahantu umuntu ahera n'ahantu umuntu agenda, ukuntu ubuzima bugenda buhinduka, ni chapitre par chapitre. So urumva ibyo bintu gukora muri restaurant byanyigishije ukuntu umukiriya umugaburira nabi, akakubwira nabi, cyangwa utinda kumuserva icyo ugomba kumuserva akabibona nabi. Binyigisha kwihutisha service. Urumva iyo ni experience yo muri ako kazi, ariko no mu buzima busanzwe ishobora kuzamfasha. Nkagenda mbikipinga, nza kuba umu barman, mbona ukuntu abantu basinda bakavuga nabi kuri comptoir. Ndavuga ati ibi bintu nabyo hari abantu batekereza ukuntu gutandukanye, nabyo ndabibitse mu mutwe. Hari uburyo ngomba kuzajya mpendolengamwe abantu. Bimpa ikintu nakwita nka communication skills, kumenya gucommunicatinga n'umuntu. Ibyo byaje kuvaho nkora utundi tuzi dutandukanye, mba umuhanzi, ntangira gukora amaririmbo, kuririmba nabyo ntibyavamo, mba umu acteur w'amafilme, nabyo ntibyavamo. Nza kubona aho byatangiye kuba clair, cyangwa aho byatangiye gukundira, aho natangiye kujya muri monde ya hospitality. Suko nize hospitality, njye sinigeze niga hospitality, ariko kubera iyi experience de vie nakubwiraga nyine, ubu umaze kumenya abantu ugenda umenyera. Natangiye ahantu muri hotel nkora kuri reception, ndi umu receptionist. Birangira mbaye front desk supervisor, birangira mbaye supervisor wa hotel yose, birangira mbaye operation manager wa hotel. So nkorera mu mahoteli menshi, nabyo bigenda bimpa knowledge. Nza kujya mu bindi by'amabuye y'agaciro,
nakoraga kampani yacuruzaga amabuye y'agaciro, nza kubivamo njya no mu bindi byinshi kugeza aho uyu munsi nisanze ahangaha muri IT Parks. Ni ibintu ibyo dukora bijyanye n'ikoranabuhanga, so narize ibijyanye n'ikoranabuhanga, niga ibintu bita BIT cyangwa Business Information and Technology. So mbonye imana yo guhura n'abantu dufite ibitekerezo bimwe tubishyira hamwe, hanyuma turatangira turakora. Ubwo nibwo naje kwisanga ahangaha. So ikintu navuga uburyo bigenda ubuzima ni experience, no gukunda ibyo ukora, gukunda ubuzima bwawe kwanza. Iyo ubanje kwikunda ubu buryo ushobora no gukunda mugenzi wawe, hanyuma rero iyo ukunze akazi ni nako kaguteza imbere mu byo ukora. So kuba naraje kwisanga ndi muri IT Parks cyangwa muri IT Simplified, no kubera ko nakunze wa murimo, nkawubaha, nkabona akamaro mfitiye mu buzima bwabo bw'ubu n'ubuzaza, ndakomeza. So buri muntu wese ashobora kugera ku cyo ashaka kugeraho as long as yashyize umutwe ahantu hamwe, agakunda ibyo agomba gukora, ndetse akareba n'ejo hazaza he. Numva ko nta cyananirana, kandi yakora akitunga, agatunga umuryango, biracyashoboka. Yego, murakoze cyane. Turumvise urugendo wagenze kugira ushobore kugera muri Kigali IT ni Parks. Tunse ko rwa rugendo rukomeye cyane. Warabaye mu itangazamakuru, nizera ko ntabyo washizemo neza. Yego, warabaye mu itangazamakuru umwanya utari muto, warabaye umukinnyi w'amareresi w'amafilbo umwanya utari muto, ariko aho hose twizera ko nta kintu wabonye ko gishobora kukugezaho gikomeye. Warabaye n'umuhanzi ukomeye, wenda turaza kukanyuzamo gato twumve uko bimeze, kuko maze kumva indirimbo ziwawe zitari nke, ndazizi namanazumvishe. Uraza no kubitunyuriraho gato twumvishe ko, kandi turimo turigisha abarimo kudukurikira mu kiganiro cyacu, twumvise ko turimo turiga ni gute twagera kure, ninde dukine ko yadusunika. Ese yabara batubyaye, yabara bakuru bacu, cyangwa ni twebwe nyine? Eforo ya mbere ni yandi, igisubizo ni icyanyu. Arimo kubigisha. Turashaka rero aho ugeze urahabona, aho urimo kujya wenda ushobora kuba uhwihwisha ugereranye. Turashaka rero uyu munsi utwakira ubwa mbere utari bwakira no masomo, turashaka yumve by'ukuri warabishoboye, ufite aho wahereye, ufite ukuntu wahagurutse, ukuntu watangiye gutambuka kwavura nk'uruhinja, dufite naho ugeze. Turashaka rero ubwira abantu barimo kugukurikirana bamenye nabo ko bishoboka by'ukuri, ko babibamo. Warize gusudira, warize kudoda imyenda, warize inkweto, warize. Turashaka ubereke uyu muti wanyweye neza kugira ugere aho uyu munsi. Tumve ko ushobora kuzigaje nk'intambwe imwe cyangwa ebyiri kugira ugere kure cyane. Turashaka kubereka uyu muti wanyweye, nabo bawunywe ubaramize kugira bashobore kugera kure, hanyuma tuze tugana ku ntuzenye zigira kabiri. So ikintu navuga, icya mbere nshaka kuvugaho kinumvikane, njyewe nta hantu nari nagera kugeza ubu ngubu, ntacyo ndicyo, ndacyari hasi cyane, nta n'ikintu. Ariko sinicaye, ndahagurutse, ndagenda. Ubu ngubu ntago nkambakamba, ndagenda. Ariko bitavuze ngo hari icyo nagezeho ngo kidasanzwe, ese mfite amafaranga menshi muri account, ese mfite amazu, amamodoka, oya. Ariko mfite Imana, kandi Imana nicyo kintu cya mbere, sibyo? So mu magambo make, ikintu cyamfashije navuga, icya mbere ni discipline. Discipline buriya mu buzima ni ikintu gikonta cyane. Iyo umuntu avuze discipline, abana bato bahita bumva ko ari discipline yo guceceka mu ishuri, ntusakuze, ntutukane, nturwane. No. Twereke n'ubyo twaba muri iyo discipline. Discipline ni iki? Burya niyo ubyutse mu gitondo ukamenya ko ugomba kujya muri douche, ugafata brosse à dents, ugashyiraho colgate, ukabrosa, ukambara umwenda uteye, ukitera parfum nziza, ugafata imodoka, ugomba kugera ku kazi saa 2 ukagera saa 1:30 cyangwa 40. Iyo ni discipline ikomeye cyane. So la discipline ni ubuzima bwose tubamo, ubuzima bwose ducamo, nta discipline ntago twasurviving. Discipline ni ukumenya ikintu urimo, ukamenya uburyo ukitwaramo n'uburyo ugitwara. Umva ko kano neza, umenye uburyo ukitwaramo icyo kintu, umenye n'icyo kintu uburyo ugitwara. N'uburyo ukitwaramo. Tu comprends? Nimba ndi mu bantu bavuga icyongereza kandi ntacyo nzi, ese abo bantu nzabana nabo gute?
uri kumva naguha urugero mfite umubosi wanjye ni n'inshuti yanjye buriya iyo abantu banakorana bakaba inshuti birushaho kuba byiza hari ikintu kintangaza cyane ni umunyamahanga ni umuhinde yitwa Abhilash Nanda igihe iyo ari iwe mu rugo afite umukozi w'umunyarwanda ariko umukozi w'umunyarwanda nta cyongereza azi mais je te dis la vérité nta kibazo na kimwe bari bagirana aramutekera akarya akamenya igihe agomba kumesa akamenya igihe agomba gutera ipasi akamenya donc barakominikana nubwo muri ari umukozi ntiyumva icyongereza ari n'umubosi ntavuga ikinyarwanda ariko barumvikana so uwo mupapa n'umupapa mukuru adafite discipline ntabwo ibyo bintu yabivamo nta nubwo yanabishobora so discipline ni ukumenya cya kintu urimo ndi muri uru rugo nta cyongereza nzi kandi bosi wanjye avuga icyongereza gusa ariko ngomba kumvikana nawe byakwanga byakunda rero iyo umaze kugira discipline y'ubuzima ugira n'ikintu bita kwidetermina kwidetermina ni iki ni ugusetinga goals na targets gushyiraho intumbero cyangwa guprojecta ubuzima bwawe ejo ndashaka kugera he ejo ndashaka kuzakora iki nabaye umuhanzi sibyo nkora indirimbo nyinshi nkorana na ba King James ba Bruce Melody abantu benshi cyane ba Kate Kavuyo nako ndakavuga nta kibazo urumva nkora indirimbo nyinshi zishoboka nkora amakonseri nagiye mu makonseri ndi mu bantu ba mbere batangiye gukora amakonseri hano mu Rwanda ndi mu bantu ba mbere batangiye music industry mu Rwanda donc muri generation za mbere igihe abo bumva ubu ngubu akakanya bose batari bahari ba Knowless batari bahari ibaze njyewe natangiye music mbere ya Rafiki Coga Style nimba uzira Rafiki mbere ya Rafiki kandi uzira Rafiki igihe atangiriye music urumva so ibyo bintu narabikoze nimba byari kubera imyaka njyewe nkunda music nanayipfira ko njyewe nkunda music cyane kandi niyo iri mu mpano mfite nshoboye cyane sibyo n'ubu ndacyayikora sinakubwa ngo narayiretse mfite n'ibindi bikorwa ndimo gukora ariko buri gihe cyose buri kintu n'igihe cyacyo sibyo so najye mu imiziki iranga njya muri filime iranga njya mu kazi kanyu mbu umunyamakuru nakorera amaradiyo menshi haba mu Rwanda no hanze yo mu Rwanda nkorera amateleviziyo ariko still mbona sibyo bintu byanjye kuko atari yo nzira Imana yari yarampaye impamvu nuko nari determine nuko nari narasetinze goals na targets noneho najya muri bya bintu nareba na goals zanjye nasetinze nkabona ntago bihura sibyo mbona byibuze kuba ndi muri IT Parks cyangwa muri IT Simplified byibuze biri mu nzira y'intumbero zanjye cyangwa ahantu njyewe ndimo gupanga kugera n'ibyo nshaka gukora mu buzima icya mbere ni domaine yanjye bihwanye n'ibyo nize icya kabiri bimpaye amahoro ndabikunda kubera ko abantu service kandi zikabashimisha icya kabiri biranyagura mu mutwe ndiga buri munsi ndisanzura kandi ndiga buri munsi mba mfite akantu gashyashya ngomba kwiga haba ku mukiriya haba ku mukozi wundi nkanjye dukorana muri company ko company si yanjye nubwo nibyo nakubwiye ngo nta bushobozi mfite nago mfite ubushobozi bwo gukora ibi ngibi nshobora gutanga igitekerezo undi nawe agatanga ikindi gitekerezo undi nawe agatanga amafaranga ikintu kikubakwa ariko ntago company ari yanjye so the more nirirwana n'abandi bantu dukorana the more nganira nabo the more nganira na boss wanjye the more nganira n'abakiriya abantu batandukanye baba bavuye impande nyinshi zitandukanye bituma niga buri munsi ndiga bigatuma ngerageza guperfectiona za targets zanjye na za ntumbero zanjye z'ubuzima so ikintu ndi kuvuga ikintu kigishoboka mu gihe ukiri guhumeka umwuka w'ubuzima nta na rimwe wagakwiye gucika intege nzi umuntu nkunda kwirefera buri gihe nkavuga kuri boss wanjye tugomba kuganira yarimo kunganiriza mu Buhinde hari premier ministre w'Ubuhinde ni umuntu ukomeye cyane ni umuntu ukomeye sinzi ukuntu nakubwira ngo ukomeye gute hari n'abamusenga ahubwo urumva ni umuntu ukomeye afite amafaranga afite ijambo atari no mu Buhinde gusa no ku isi yose uri kumva ariko India aka kanya ni IT hub ya Africa sibyo apana ya Africa ni IT hub ku isi na batuzi ko Ubuhinde mu bijyanye n'iterambere cyangwa ikoranabuhanga iterambere ry'ikoranabuhanga bageze kure cyane uwo mugabo yabigizemo uruhare rwinshi cyane uwo mugabo yatangiye acuruza icyayi ku muhanda
premier ministre w'ubuhinde yacuruzaga icyayi ku muhanda ku gaplato akajya ajyana ututasi dutoya turimo icyayi agenda ahereza abantu mu nzira bamuha tuvuge wenda igiceri cy'ijana cy'amanyarwanda. C'était avant bro. Ishuri ni iki? Ishuri ni ubuzima. Ishuri ntabwo ari ukwandika rimwe guteranya rimwe ni kabiri, sibyo? Mfite undi muntu kera nkiga muri segonderi nari umuhanga, njye sinakobeshya, nta nubwo ari no kwiyemera, nari umuhanga ko naratsindaga, nabonaga amanota meza. Umunsi umwe mwarimu aza kuza asanga ntatebeje, arambwira ngo les tonneaux vides, arambwira ngo ndi tonneau vide, donc ndi ngunguru iri mu busa, ati abandi baratebeje, wowe reba ukuntu wambaye umeze nk'iki. Ndamubwira nti ndeba mu bana bari bari aho hafi, ndeba uwabagwa nyuma mu ishuri. Ndambwira uriya mwana ntatebeje, arambwira ngo yego. Hari umunsi wari wamubona atatebeje, arambwira ati nta naremwe. None se gutebeza niko kugira ubwenge? Ese gutebeza niko kumenya gufata, kugira umutwe ufata? So ikintu ndi kukubwira, ishuri kwandika kumenya rimwe guteranya rimwe ni kabiri, buriya ntabwo ari bwo bwenge, nta nubwo ari naryo shuri, kuko ya rimwe guteranya rimwe nimba warayize ku kibaho utazi icyo uzayikoresha mu kibuga kugira ngo ikugaburire, nta kintu bimaze. Hari abantu benshi cyane bize bafite ama PhD, bafite ibiki n'ibiki, ariko aka kanya bicaye mu rugo banamamagara, b'inshuti zanjye bakamamagara akambwira ati mbahora twohereza 5,000. Wenda nta nayo mfite nkakubwira nkaguha icyizere, sibyo? Undusha amashuri, undusha imyaka, undusha experience, ariko amashuri yawe, experience yawe nta kintu wigeze uyibyazamo umusaruro. So ikintu ndi kuvuga biracyashoboka, kuko nimba turi abantu tukaba dufite mind, tukaba tugihumeka umwuka w'abazima, isi iratwigisha buri munsi, biracyashoboka ko aricyo twageraho, biracyashoboka ko twakwiteza imbere. Deja kuba umukuru w'igihugu akomeza dushishikariza gukora, agakomeza atubwira ati muvana amaboko mu mifuka, sibyo? Wakora wenda turaza kukageraho. Ngewe nzi abantu benshi bakorera iwabo mu rugo bakabura abakiriya, bakabura ababakontakta kubera ko nta adresse bafite. Akicara agatekereza akavuga ngo ngewe nzajya nandikira abantu kuri WhatsApp, kuri Facebook, ibiki bansange mu rugo. Kubera iki? Ati kubera ko nta mafaranga mfite yo gukodesha office. Kandi biracyashoboka ko ari ahantu wagenda ukagera nk'ahantu nko kuri IT Parks ukabona office nziza y'amakeya ukayikodesha. Wenda turaza kubigeraho neza, ariko ibintu byose birashoboka mu buzima, mu buzima, mu gihe uri determine, uzi icyo ushaka kugeraho, wasetinze goals zawe na targets zawe, nta kintu utageraho. Ariko hari ibintu ugomba kwifashisha. Icya mbere ugomba kubaha Imana, kuko Imana nicyo kintu cya mbere. La base rero, tout ce qu'on a, tout ce que nous utilisons, tout ce qu'on consomme vient de Dieu. La connaissance, umutwe, ubwenge, umwuka, imbaraga, ibintu byose biva ku Mana. Mu gihe udafite Imana mu buzima bwawe, tu n'es nulle part, ntabwo uhari, sibyo? Icya kabiri, sindi kubwiriza ijambo ry'Imana, buri wese agira uburyo afatamo Imana, yes, gospel. Ariko ni mu bintu ngewe ndi kuvuga nihereyeho bimfasha mu buzima bwa buri munsi, mpamya neza ko byafasha n'undi uwo ari we wese. Gukunda Imana, kugira discipline yindi twavugaga y'ubuzima, ndetse gusetinga goals and targets, urumva? Muri ya discipline harimo kubaha, n'icyo ubwo wenda nabangiye kurondogora, ariko buriya discipline niyo ki, kubaha Imana, gukura amaboko mu mufuka, ugasetinga, ukidetermine, ukavuga ati ngewe byakwanga byakunda, uku kwezi ndakoramo amafaranga 10,000, ndayashyira kuri konti yanjye nyabike, byakwanga byakunda. Icyo gihe nubwo utazi aho uyavana, mu gitondo urabyuka ugashakisha. Mu Cyongereza baravuga ngo never fail to try, but try and fail. At least try and fail. Gerageza utsindwe, ariko utsindwe wagerageje. Mu gihe wagerageje ibintu byose biracyashoboka. So ikintu nabwira abantu, nta gucika intege, nta kumva yuko ibintu bidashoboka cyangwa ibintu bikomeye muri iyi minsi. No. Covid irahari, turahari. Covid yaraje tujya muri lockdown. Hari abantu batari bafite utuzi, hari abantu batari bafite, ariko uyu munsi umubajije ariho, kuko Imana yaramurinze kirage. Urumva ko Imana n'ubundi ijwa role mu bintu byose, urumva? Kandi nimba ibyo bintu warabiciyemo, ngewe naciye no mu bikomeye kurenza ibyo ngibyo, sibyo? Nimba ibyo bintu warabiciyemo ukisanga ukiri muzima, ubwo se niki kidashoboka? So nkeka ko ibintu byose bishoboka,
byose ni setting yawe. Nta nubwo nakeneye umuntu ngo agupushinga, ukeneye wowe ubwawe kwipushinga, kwigira inama, kumenya inzira ugomba gucamo. Warangiza ibyo ngibyo wamara kubishyira mu mutwe wawe, ukareba noneho ugashaka contact connection y'abantu. Umuntu n'abantu, umuntu afashwa n'abantu, nta muntu wifashije ubaho, nta muntu wifasha ubaho. Ntuzakubwira ngo ngende miliyarderi, ntago bishoboka. Kubera ko nimba uri miliyarderi ayo mafaranga ni abantu bagiye bayaguha bitewe na serivisi wabahaye, cyangwa nimba waranayabibye ntago yari ayawe, byavuye ku bantu, sibyo? So rero umuntu n'abantu, ubana neza na buri wese, ntawe uzi icyo iminsi ihatse. Wenda mu kantu k'agahangano kanjye gashyashya ngiye gusura muri iyi minsi uzabyumva, ahantu navuze ngo na Mila yaragiye, so nothing can impress me. Buriya DJ Mila yari nka murumuna wanjye, yari nka murumuna wanjye. So apart ibya DJ Mila, kubana neza na buri wese, nta ubizi icyo ejo haguteganyirije. Wa muntu nimba bavuganye nanjye neza, wenda ejo nzakenera umuntu ushinzwe gusa kuzajya mfotora, maze kugerayo nka Diamond nkazajya ngenda bafotora, sibyo? Nkavuga ati umuntu ngewe mfotora ndashaka ko aba runaka, akuzajya umporaho, ugasanga ubonye ubuzima mu bintu utateganyije, mu bintu utigeze utekereza, kuko nigeze kubonana na kamera gusa, sibyo? So ibintu byose birashoboka at any time. Imyaka yose waba ufite wabaho kandi ukabishobora. So nta mpamvu yo gucika intege. Gukora ni ukwiteganyiriza ejo hazaza, gukora ni ukubaka igihugu, gukora ni uguteza imbere isi muri rusange. Gukora si bisaba gukora mu biro cyangwa hehe, niyo waba udoda inkweto ku muhanda, ukora ubasha gutunga umuryango wawe, uba uri no kubaka igihugu mu buryo cyangwa ubundi. Eko, ubu tumaze kugira kure cyane, twabonye kuva dutangira naho tugeze. Nyuma yo kutubwira akazina kawe bakwita ukiri umuhanzi, wenda n'akarimbo kamwe katunyuzamo just akarofre gato gusa kugira wumvisha abantu, turashaka rero tumenye by'ukuri aho ugeze. By'ukuri urabona ko niki kintu waba usigaje, niki kintu kuko uyerimo kutwigiraho, dukenera ko by'ukuri a partir y'uno munsi atangiye kukubona, turakeneye ko mutwe we hafunguka, atari kuvana amaboko mufuka gusa, ariko y'avance. Umva nta ruhinja ruvuka ngo rutegwiruka yaba ari kirikuyo, ariko avuke, yavure, ahaguruke, agendagende nk'uko wabikoze. Uyu munsi rero turashaka ko nawe tubwira aho urebeye aho ugeze. Nyuma y'ibyo nagusabye imbere, urebeye aho ugeze, niki kintu uvuga ati ndakeneye, maze kubona wenda nk'ukuboko k'umubyeyi mukuru cyangwa ukuboko kwa runaka cyangwa kw'ababyeyi tu, ndashaka ko nanjye nagira ikindi kintu nakunganiramo n'abandi nabo bakicaye, yaba mu twiganye, yaba mu banduta, yaba mu bandi basi batasoje kubera bivanye n'uburyo. Turakena kuko hari icyo nageza abandi cyangwa hari icyo twafashanya, gutyo baze dushira ubwenge hamwe twubaka igihugu. Rega niko kubaka igihugu, igihugu nikizubakishwa n'amatafari gusa, ubwenge bwacyo tutabukoresheje. Nicyo rero nshaka kutugezaho, umwanya no wawe. Mpereye kuri karakano waruvuze, karagoye ariko ndakubwiraho gake, wenda narabaha na directive. Njyewe wenda nkiri mu by'ubuhanzi bajyaga banyita King Road. King Road hari abantu benshi bajyaga ngo King Road ni road cyangwa road y'Imana cyangwa road y'umuhanda. Njyewe nitwa Rodrigue, so yabaga ari abbreviation ya ROD, King Road. So iby'imiziki nyine nabibayemo, ndumva izina King Road ryaraziye rimwe na King James, kuko ni ibintu twatekerereje mu gihe kimwe. Turavuga ati reka tube ba King. Icyo gihe King byari bigezweho cyane, tukiri n'abana, ariko je préfère ko wenda mu minsi iri imbere nazari modifier, ariko ko ari byo abantu bazi cyane, numva naryo ryagumaho nta kibazo, kwa ko ni izina ry'akazi. Buri wese bafite, nimba ndahangaha nitwa directeur administratif, ubwo mu muziki nkaba nitwa King Road, mu buzima busanzwe nitwa Baributsa Rodrigue. So indirimbo kuririmba ubu ngubu ntago meze neza mwijwe, ariko nshobora kubaho wenda nka directive ahantu mwareba, abantu bashobora kureba nk'indirimbo. Hari indirimbo nakoranye na King James itwa Kuva Kera, iri kuri YouTube, ushobora kwandika King Road featuring King James. Hariho izindi za Byohorere, hariho za Money, hari indirimbo zanjye nyinshi cyane. Wanditse King Road Rwanda ushobora kubona indirimbo zanjye nyinshi. Atari no kuri YouTube, wajya kuri za SoundCloud, hariho izindi ndirimbo nazo nakoze nyinshi cyane. So aho ngaho wenda bashobora kugira ide bakumva n'uburyo nabikoraga, nubwo ubu ngubu aka kanya bitankundira ngo
mpite mbaririmbira ari ukuntu agakorora katamereye neza. Yeah. So ikintu navuga ku bijyanye n'aho ngeze ubu ngubu aka kanya, aho ngeze ubu ngubu aka kanya ndi mu nzira y'iterambere, ndi mu nzira yayo, sindarigeraho ariko ndi mu nzira yaryo. Icyifuzo cyanjye ni uko nzajya mbyuka mu gitondo nkasanga ahangaha muri IT Park huzuye nta ntebe n'imwe iri vide, n'aha twicaye ari ukubanza gucunga iminota tw'abantu bahaguruka tukahatanguranirwa kugira tuze tuhicare, nkabona conference room zuzuye, nkabona imyanya yose ari uko igiye itandukanye yose yuzuye. Nicyo cyifuzo cyanjye, kubera yuko nimba abantu baguma mu mago yabo cyangwa badashora imari zabo kubera ko babuze ofisi zo gukoreramo kuko zibahenda, ariko bakaba baza ahangaha bakabona ofisi ya makeya ikabakorera akazi neza, bakabona internet y'ubuntu, bakagira access ku gikoni, bakagira access kuri conference room ahantu bagirana inama, bakaganira, bagafata imyanzuro. Urumva numva ko ari ikintu cyiza, nzaba mfashije igihugu mu buryo cyangwa ubundi. Ikindi dutanga n'imisoro nabo, urumva n'igihugu n'ubundi tuba tukiri gushyiraho umusanzu wacu. So icyifuzo cyanjye ni uko hari igihe kizagera byibuze hakaba umuntu uzavuga ati uriya mugra hari ikintu namwigiyeho, cyangwa iriya kampani yabo hari ikintu yamfashije. Ese gukorana na IT Parks cyangwa IT Simplified byatumye ngera kuri iki n'iki. Nicyo cyifuzo cyanjye. Burya niyo wagira feedback nziza mu bantu udafite amafaranga biba bihagije. Ngewe birampaza rwose, kuko nimba umuntu amvuga neza ntiyananyima n'igihumbi cyo kunywa amata, sibyo? Nimba naramuhaye serivisi nziza, umunsi tuzahura nameze neza nkamubwira ati mfasha gutya, ntago azabura kumfasha kuko nanjye namufashije mu buryo cyangwa ubundi, sibyo? So ikintu nshaka kuvuga nuko ngewe icyifuzo cyanjye nuko nakomeza gutera imbere, nuko nifuza ko abajeune bakomeza gufungura imitwe yabo, amaso yabo, bakareba kure, bagashakisha hirya no hino, bakihangira imirimo, bagatekereza kure, tukubaka igihugu mu iterambere ryiza kandi rihamye. So ngewe ahangaha ndi nkuko nakomeje mbivuga, nta kintu nari nageraho, ariko nzi ko mfite icyizere. I believe ko nzabigeraho. Kuva ngifite icyo cyizere ngomba kubiharanira rero ndakora cyane, nsenga Imana, ngerageza gukora ibishoboka kugira ngo ntange umusanzu wanjye, ari nacyo kimfasha mu buzima bwa buri munsi, kandi mpamya neza yuko kizangeza aho ngomba kugera. Rodrigue, urakoze cyane kutwigisha, kuduhugura muri ubwo buryo, ariko turimo tugana ku musozo. Rero turashaka ko dufite ababyeyi badukuriye nk'uko nabivuze, dufite ababyeyi badukuriye, dufite abatwitangiye imbere, dufite ibyo urimo uyu munsi, hari abandi babikoze bageze kure, batekereje nk'uko nawe urimo gutekereza. Uyu munsi ntabwo turi benshi cyane dutekereza nkawe cyangwa dutekereza nka runaka, ariko by'ukuri birashoboka mu gihe dusetinze mind, mu gihe dusetinze ibyacu wenda n'abacu, tukabakoreraho twihereyeho, ko nta kuntu naguhugura njye ntabanje kwiheraho. Turashaka rero utange message, tugana ku musozo dusoza, utange message, ugire icyo usabye ubuyobozi, ugire icyo usabye abo washoboye guhugura bose, hanyuma uzagukenera uramuhana nimero umuhugure. So ku bijyanye no guhugura, wenda nibyo twahereyeho n'ubu nibyo tukirimo, guhugura abantu cyangwa ikintu ngiye nshobora kubwira abantu, wenda nka concept y'ibi turi kuganira, ni ukubabwira ko ibintu birashoboka, byose birashoboka. Nimba uri umuntu uhumeka umwuka w'abazima, ufite imbaraga, byose birashoboka. Igihe icyo ari cyo cyose, aho ariho hose, ukoresheje umutwe wawe, ugakoresha imbaraga Imana yaguhaye, ugakoresha contact, abantu bakuri iruhande, ushobora kugera ku cyo ushaka kugeraho. Ikindi kintu nasaba, nakangurira abantu, murambabarira ndabijyana muri domaine yanjye cyane, ariko numva ko ari hisi ituganisha. Ndakangurira cyane abajeune gukunda ikintu bita ikoranabuhanga. Si uko ari ryo ndimo cyangwa ari ryo nkunda, ariko nibi ngibi, nimba ushobora kujya kuri YouTube yawe ukareba kino kiganiro, wagiye mu ikoranabuhanga deja, wakoresheje internet, wakoresheje device ariyo telefone cyangwa machine, ni technology, sibyo? Dukangurira abantu, ndakangurira abantu kugira urwo rukundo rw'ikoranabuhanga, kuko mu isi turimo kujyamo
naho tugeze aka kanya murabibona iyi pandemic ya covid yaje abantu ntago barimo kugenda, ntago tukiri kujya mu makonseri, ntago tukiri kujya mu nsengero ngo twicaye nkuko twabaga twicaye mbere, ntago turi kujya mu mabisi ngo twegerane donc ari ibintu byinshi cyane byahindutse. Tubona ko hari izindi nzira bya bintu bizajya bikorwamo atari ya yindi yari isanzwe nk'amashuri. Amashuri agomba kwiga online, sibyo? Ugiye gushaka serivisi muri Rwanda Revenue ubu ngubu ntago wajya kuri Rwanda Revenue ngo ubakwakire, urahamagara, serivisi zose ziri gukorerwa online. So ibintu byose ni ikoranabuhanga. So ndashishikariza cyane abajene b'imyaka yanjye, abatoya kuri njyewe ndetse n'abantu bakuru, dukunde ikoranabuhanga, turyiyumvemo, turyige, turi practique kubera ko mu minsi iri imbere buri wese azarikenera. And ikindi kintu nasaba leta, kandi leta yo nanayishimira, ahubwo kwanza mbere yo kuyisaba, leta yo ndayishimira cyane kuko leta yacu y'u Rwanda iri mu mareta make muri aka karere kacu gashora imari nyinshi cyane mu ikoranabuhanga. Urumva, leta yaradufashije bishoboka mu bijyanye n'ikoranabuhanga. Hari imisoro bagiye batugabanyiriza mu bazana ibikoresho by'ikoranabuhanga, ese ababijyana, ese ababikora, donc ibintu byose bijyanye na technology. Hari ukuntu leta yagiye itworohereza mu buryo bushoboka. Turayishimira leta yacu n'umubyeyi, ni leta nyine ikomeza itureberera, itwitaho ndetse ireba ibyiza dushobora kugeraho. So leta icyo nakomeza kwisaba ni ugushyiramo imbaraga gusa nyinshi, then mu gushishikariza abantu ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga, kubamenyesha ko ahantu nk'ahangaha muri IT Parks habaho ahantu ushobora kuza ugakodesha ameza y'ibihumbi 50 ku kwezi ukaba wakora akazi kawe, ahantu ushobora gukodesha ameza y'ibihumbi 100, ameza y'ibihumbi 500, ahantu ushobora kugira access kuri internet. Ko ibintu nk'ibyo ngibyo bihari, leta ibi pushing, ibi promoting, abantu babimenye, abantu be gukomeza kuguma mu ngo zabo, babe gukomeza kwizengurukaho bashaka aho bakorera, kandi IT Parks iri no ku muhanda ahantu abantu bose babona. So leta icyo twasaba ni support gusa mu nzira izo arizo zose, gukomeza gushishikariza abanyarwanda gukunda iterambere ry'ikoranabuhanga, kurijyamo. Ikindi wenda tuvuye muri domaine yanjye, icyo navuga, buri mujene ashakishe ibishoboka, ubishaka contacting. Hari companies menshi hano hanze, buri iyo bicaye mu rugo nabwo uvuga ati nzabona akazi, utagashaka nta kintu biba bimaze pe, sibyo? Njyewe nk'ubu ngubu urugero, njyewe nshobora kukubwira ati hari abajene benshi cyane bakeneye amafaranga ariko badafite uburyo bwo kuyabona. Ngiye kubaha inzira yoroshye, sibyo? Ngiye kubaha inzira yoroshye ahanga muri IT Parks. Iyo uzanye umukiriya ukamuha akaza agafata intebe cyangwa ameza, tuguha 5%. Tuguha pourcentage bitewe n'ukuntu yishyura. Nimba yishyura amezi 6, nimba yishyura menshi, ni nayo pourcentage ubonaho, sibyo? Ariko abajene bose bari hano hirya no hino, abashuti, abo tuzanye n'abo tutaziranye, uzanye umunanga muri IT Parks, ufite pourcentage zawe, nayo ishobora kuba source de revenu yawe, sibyo? Urumva ko nanjye ubwo ntanze akazi mu Rwanda hose, sibyo? Ubwo duhaye akazi abantu bose. So wenda nakablaga, ariko ikintu navuga, umuntu arashakisha mu nzira zose. Urumva nayo ni inzira. Niba ushobora kuzanga ukazana umukiriya juste kuko afashe intebe hano ya 50,000 per month cyangwa 100,000 per month, ukaba wagibonaho pourcentage zawe, agakora akazi ke yishimye, nawe amafaranga make ujyanye araza kugutunga. Ejo nuza n'ubundi. Donc hari inzira nyinshi cyane umuntu ashobora kwihimbiramo imirimo cyangwa ashobora kubonamo ubundi bushobozi buri financial akoresheje ubwenge bwe, sibyo? Ikindi kintu nabwira abajene, mukunda Imana, mwubaha ababyeyi, mwubaha ababaruta nabo muruta, mushishikazwe no gutera imbere, kwiteza imbere, muteza imbere na bagenzi banyu. Nimba twebwe twaratekereje gukora IT Parks cyangwa IT Simplified, ni ukubera yuko twifuzaga gufasha ba bantu bakeneye serivisi zacu, ba bantu bakeneye ahantu ho gukorera, twarafashije. So twebwe turi kwiteza imbere, duteza imbere na bagenzi bacu, uwo twafashije cyangwa
si ukuvuga ngo ni ukubafasha bitumvikana nabi ngo abakiriya bacu turabafasha, ntabwo tubafasha, bo baradufasha kuko baratwishyura, sibyo, ariko natwe turaborohereza, donc ni win-win game, turaborohereza kubaha offices zitabahenze, kubaha facilities nka internet n'ibindi n'utundi tuntu dutoya ushobora kubona, ushobora kumva ni dutoya, ariko buriya kuri company ku muntu uba warashoye amafaranga ye, kuba yagenda, kuba yabona ahantu akorera hatamugoye kandi hatamuhenze, kuri we ni avantage. So niyo mpamvu mbyita nk'ubufasha, ariko abakiriya bacu nibo badufasha cyane, pourcentage y'ubufasha baduha iri hejuru kurusha iyo twebwe tubaha. Turanabashimira cyane, nk'aha ngaha dufite abantu benshi dukorana nabo, amakampani atandukanye, wenda ngira ngo wajya ubareba, wajya ubasura. Dufite nk'abantu bakora ibintu bijyanye n'ubuvuzi bijyanye n'ikoranabuhanga, hari abakora ibijyanye no kwinstalla ama devices yitwa ama GPS devices, urumva ku buryo ushobora gukurikirana imodoka yawe cyangwa ubutunzi bwawe, niko nabyita, ikintu cyawe runaka ushaka gukurikirana ukamenya ahantu kiri, cyane cyane wenda mu mamodoka niho nahera mvuga, ukaba wamenya ahantu imodoka yawe ihagaze. Hari abantu baba bafite amamodoka ajya nk'amasafari, abashoferi bagira akantu ko kuvanamo essence bakavidura, cyangwa bakakubeshya ati turahanga kandi tudahari. So ufite iyo GPS device muri telefone yawe cyangwa muri machine yawe, ushobora gukurikirana imodoka yawe ahari hose. Urumva ni ikintu cyiza, ni ikintu dukangurira abantu ko bazajya baza kubasura bakabageraho. N'izindi kampani dufite nk'abakora ibijyanye n'ubuvuzi buri online, abajyanye digital marketing, tourism, ibindi bintu byose bijyanye n'ibyo ngibyo. Naho hari indi kampani n'imahanga yakorera, nayo bashobora kuza bakayisura, bakareba uburyo bakora, bakareba nimba hari service babakuraho. Natwe nimba ari umuntu waza akeneye ahantu ho gukorera, natwe turahafite, ashobora kuza akahafata ku mafaranga makeya. Ndetse hari n'ibindi na promotion wenda dutanga, nk'umuntu ufashe ukwezi dushobora kumwongeraho iminsi 10, ufasha amezi 2, ahubwo urumva hari ubundi buryo byiyongeramo. So harimo avantage nyinshi kandi igiciro kiri hasi cyane. So ndashimira leta ko yaduhaye urubuga tukaba twafungura IT parks. Ndashimira abanyamakuru namwe mudusura buri munsi kugira ngo murebe ibikorerwa aha ngaha, ndetse wenda tube twanaganira no mu buzima busanzwe. Ndanabashimira namwe cyane. So ntago navuga byinshi aho kugira ngo ndondogore, ndumva ari ibyo ngibyo. Yego, reka tugushimire cyane rero. Tugana ku musozo twarangije, ariko reka tunyuzemo duseke gato. Aha, icyo nshaka kuvuga si ibindi, no kuvuga baravuga ko leta y'u Rwanda hano mu Rwanda wacu twageze kure. Dufite umuvuduko ukomeye mu iterambere ridasanzwe kandi ridakumira, nkuko mu nyigisho zose watanze wabivuze. Ariko sinzi ko hari amaleta muri Afrika ashobora kuba atunze intumva. Iyo mvuze intumva no kuvuga iki? No kuvuga urabona corona kuva mu mpera z'ukwa kabiri kurangira, corona ari twinjiranye mu Rwanda kandi ntabwo yakomanze, ntabwo yateguje. Leta yacu yama yavuze twambara ubupfukamunwa, yama yavuze distance ya metero, yama yavuze ibiki n'ibiki, biratugora. Tumaze iminsi twumva umuvuduko wabiyongera mu kugwara. Sinzi ngiye nkunze kuvuga yaba ari uko tumva intumva zabaye nyinshi cyangwa yabareke. Ngiye birandengera nk'umuntu ukuze, ufite ibyo ugezeho, ufite ibyo ubona biri kure biri hafi. Turashaka rero tubwire niki ubona gikenewe kugira corona dukomeze kwirinda corona neza. Niki twakora, niki twafata, niki twakwirinda? Umwanya n'uyu. So ku bijyanye na corona, ntago ndi umuganga ariko ndi umuturarwanda, ndi umuntu utuye isi. Ndi kubona uburyo corona yateje ibibazo ahantu hose. Abayikoze ntitubazi, ntidushaka kubamenya, bafite ibyo barimo, bafite n'uburyo bazabijyana, ariko tuzi ko hari Imana isumba byose izabitwirukanyiriza kure. So ikintu navuga, ikintu cya mbere social distancing. Social distancing ni ikintu cy'ingenzi cyane. Urugero, sinzi nimba warebye neza hano hantu ukuntu hameze. Urabona ukuntu zino table zipanze, buri wese ari mu kantu k'agakaze ke, n'ahantu azahurira na mugenzi we. Aha ngaha harimo metero, ngira ngo nimba ntibeshye cyangwa
ishobora kuba inarenga sibyo ushobora kwicara ku ruhande rwawe undi akicara ku ruhande rwe nta hantu muzahurira nta muntu uzakwanduza ari nayo mpamvu nakomeje nshishikariza abantu kuza muri IT Park kuko ahandi usanga intebe zegeranye utamenya ukuntu bimeze ariko ahangaha harimo ka kantu ka social distancing mu bintu bya mbere tugomba gukoresha harimo social distancing harimo gukaraba intoki nk'uko tukomeza tubibwirwa na leta ngira ngo winjira muri IT Park ikintu cya mbere wabonye ni sanitizer hariya sibyo uraza buriya iyo uje ntukore kuri kara gacupa ntago hari abantu batakwemerera kuba watambuka barakubwira ati subira inyuma ho gatoya so urumva ikintu cya mbere ni ukwirinda twirinda turinda na bagenzi bacu kwambara agapfukamunwa nubwo abantu bamwe mbona ntazi uko babifata ariko agapfukamunwa ni ingenzi nanone n'abatubwira ngo tukambare nabo bamenye uburyo badusobanurira icyo katumariye sibyo nacyo icyo kintu ndakigarukaho kuko hari umuntu ukubwira ngo uri wawe mu nzu uri muri salo uri wenyine ngo wambare agapfukamunwa no ntabwo umuntu uzakubwira ngo ndi hano kuri ofisi hari ukuntu nari mpagaze hariya hanze ku ibaraza ndi njyenyine mvanyamwe agapfukamunwa ngiye kwihanagura mu maso mbona umuntu hasi arimo kumamagara ngo ngwino bano bambara amajire babishinzwe yego nibyo ashinzwe ariko nawe akoreshe mind nimuzi imbere ntago nza kumuvugisha nta gapfukamunwa nambaye ariko mu gihe nzi ko nta muntu negereye nta muntu na amatembabuzi yo mu kanwa kanjye yageraho mu buryo bworoshye simbona impamvu nagakwiye kukambara ku gapfukamunwa kubera ko hari abo kabuza guhumeka neza hari impamvu nyinshi cyane so nanone batworohereze ntibabone yuko agapfukamunwa ntikabe nk'indangamuntu ahantu hose ugomba kuba uri kumwe nayo ariko agapfukamunwa tumenye akamaro kako batwigisha akamaro kari agapfukamunwa natwe twumve tugakurikize donc mu byo navuze harimo social distancing harimo kwirinda dukaraba intoki dukoresha imiti yabugenewe cyangwa amazi n'isabuni kenshi gashoboka dukomeze kunywa ibintu bishyushye dukomeze kwirinda nimba ugiye kuri moto ushyira agatambaro mu mutwe baguha umuti ukarabe mu ntoki ndetse na kasike bateramo umuti then nunahura na bagenzi bawe ushyiremo ya metero ntimwegerane ngira ngo njye nawe ukuntu twicaye wenda nimba bari kubibona harimo byibuze umwanya uhagije ku buryo utabona uburyo unyanduza cyangwa nta kwanduza byoroshye so nta kindi navuga impamvu umubare uri kwiyongera ni uko abantu wenda bamwe na bamwe batabiha agaciro cyangwa abandi nabo burya hari abantu bishwe no kutabimenya hari abantu batazi badafite amakuru batazi uburemere bw'iyi ndwara indwara irakomeye ntibabiha agaciro so ubwo bujiji bwo kudahikina agaciro tubwirukane mu muco nyarwanda ntabwo ari ngombwa ko tutamenya agaciro k'ibintu cyangwa tutamenya ibiri kuba twumva amakuru dukurikirana amakuru Minisiteri y'Ubuzima buri munsi itanga itangazo itwa updatinga kuri situation ya COVID-19 hano mu gihugu cyacu so ndumva dukurikira amakuru tukamenya aho duhagaze tugakurikiza uburyo bwo kwirinda cyangwa gukoresha imiti yabugenewe cyangwa amazi n'isabuni kugira isuku muri rusange tugashyiramo ya distance corona ntago yakomeza kwiyongera so abantu bakomeze barebe ukuntu umubare uri kwiyongera bibatera imbaraga zo kwirinda kurushaho kugira ngo hatazagira undi muntu wanduza uwundi cyangwa ugira gute ba rwiyemezamirimo nabo ntago narangiza ntabivuze kuko mu kazi kanjye nako nshinzwe birimo nimba ushaka kwirinda ushaka ahantu utazagira ikibazo ko wenda wahuye n'umuntu cyangwa wegeranye n'umuntu cyane akaba yakwanduza ngwino muri IT Parks tuguhe ibiro byiza ukoreramo ku mafaranga makeya mu buryo buri professionnel kandi mu buryo bukurinda ukaba wakwicara ahantu uzi kuri safe ahangaha nta muntu unyegera nta muntu mvugana nawe naba nambaye agapfukamunwa cyangwa ntakambaye ntago byakora ko mugenzi wanjye undi iruhande yanyanduza kandi witeze imbere natwe duteze imbere twese hamwe duteze imbere igihugu so ikintu navuga IT Parks ahantu dukorera i Remera mu nyubako yitwa Gilugali House muri floor yo hejuru ya nyuma iyo ugeze ku muhanda donc urebeye uva ku Gisimenti ujya Kimironko iyo ugeze kuri wa muhanda umanuka ujya kuri Zigama urengaho etage ebyiri ahantu hari aka service center ka Airtel ukarengaho building ikurikiyeho uhita ubona icyapa kinini cyanditseho IT Parks
wazamuka ukagera hejuru muri ofisi ukagera kuri reception. Hari umukobwa mwiza cyane witwa Annabelle uzi kwakira abakiriya, uvuga neza, w'umunyabwenge kandi wumva ibintu vuba, akaba yakubwira ibihakorerwa, ibiciro byacu. Hanyuma nanone udakoresheje ubwo buryo buri fizike, ushobora kujya kuri website yacu ariyo www.itparks.org cyangwa org. Yeah. Ushobora also guhamagara nimero, wenda hari izo ntazi mu mutwe cyane ariko ndavuga iyanjye, ushobora guhamagara 078 00 6 00 nisubiyemo nanone ni 078 00 6 00 so murakaza neza murisanga, imiryango irafunguye, twirinde duteze imbere igihugu cyacu kandi ibintu byose birashoboka. Reka rero natwe tubashimire, twizere ko muhuguwe bikwiriye, ntabwo yigeze yishuza abo yahuguye. Ariko mbibutse ko hari abantu bazi ngo bari mu isezerano, ngo Imana basezerane kuzagera kure, bakirirwa baryamye ku gitanda, ntituzi ko icyo gitanda cyo kizabagirira akamaro. Ariko abantu baribesha. Hari n'abantu dutuye ngo twarakiriye agakiza, ntabwo ndi pastor, ntabwo ndimo kubigisha ijambo ry'Imana, ariko no kubibutsa ko nkunze kubyumva. Abakurikirana imbuga zacu murumva ko ari batubwiye ngo Imana yarasezeranye ngo tuzagera kure. Uzagera kure wirwa mu gipangi wanyu no ku muhanda utanahazi gute se? Iyo Imana ni yahe? Reka tubibutse rero, tuve hasi twambuke, dukorane n'abandi. Umuntu umwe yifasha gusara.